nabonye Makenga yapasingishije abasirikare bagera ku 7,000 bashoje ikosi. Bamwe bati ibi ngibi ni igikorwa kigaragaza ko 23 impungenge benshi bafite itazigera ibura abasirikare cyose ngo babane bakeya. Ni abantu bafite specification yuko ari abakomando. Abakomando cyangwa benshi bamenyereye nk'ama force spéciale. Yego, special forces ni abantu bafite skills zisumbuye. Kuko komando ni brevet ubundi. Ni brevet yo kurwana aho abandi bananiwe. Abakomando 7,000 je t'assure et je répète ntago ingabo z'u Burundi zifite special forces y'abasirikare 7,000. Ni ibihugu bike bigira special forces zingana gutyo bikiyubaka. Special forces zirahenda kuzitoza kuko urazanamo abanyabwenge n'abahanga benshi. Ni naho nahereye nkweshorengane bari n'abakomando bize ikibagize gute uko bagiye bafata bose bakabashyira ku ikosi bahinduramo abakomando bose bigakunda. Cyangwa hapasinga abakomando 1000 hapasinga abasirikare 7,000 barangije kosi ugakuramo ahubwo special y'abantu 1,000 kimwe cyakangaye ahura ntega amatwi abasirikare bagira ibanga kuko twege impamvu nakugirira amatsiko ushobora kubanza amakuru yawe yose ngere waye nkisaza ko kujya kuri kotagadi ya miryango y'ibigo by'abasirikare wibeshye wakwinjira batakwanditse kuki hagati ya M23 twirwanaho iyo muri Minembwe na M23 ya ruguru ubona harimo ikintu kimeze nka vacuum hagati bari abasirikare bagenda bakaziba icyuho gikomeye kimwe nuko banagenda bagakuramo Uvira ikaba nka toteme yabo. Izi modoka zuzuye imihanda haba miyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubo hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wana batuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788323266 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wana basanga inyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars. Bacu turabasuhuje umurere mu mpande zose z'isi mwebwe mukunda ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi njyewe na Mashari n'umuntu wacu n'umuntu wanyu ndetse nzi neza ko benshi mu mukunda Mashari ameze gute meze neza ariko nanjye uzama umwanya nanjye nkore introduction bakozi bacu turabasuhuje aho muri hose bakunzi bacu turabasuhuje turabakunda tuzanye na Marishari tuzi keza ko ari umuntu wanyu ari umuntu wacu Sandrine umeze neza ariko meze neza shaka views wapi bintu wapi nakasa mutwe Imana izabazana azabazana n'abazi Yesu azabazana n'abari kure bose Yesu azabazana turi muri monde ubu ugiye kureba wenda nk'abantu bakora amacano kukabona cano z'ubuhinzi ubworozi yego sha umva umuntu ufite cano y'ubuhinzi ubworozi rabu itaguhaye amafaranga ngisponsoring yego ibintu byawe nibirebwa uzaze kundeba tudusangire ikawa yego cyangwa se inkuru wenda hari inkuru zinjira mu buzima bw'imyororokere nuko tudafite abahanga benshi muri byo yego biriya byo byarebwa ndi mu buzima imyororokere barayireba cyane barabireba ndashaka no kuzabikoramo content yego nimbona umwanya hanyuma ukazagereza ukora nkazikora nabikora gihe kari n'ibintu byanjye cyane ko ari n'ibintu nizere ibintu so ariko nabwo bisaba izindi makanaki z'ubwenge yego nkavuga ngo rero abantu isi turimo nta nubwo ari yavuba yego abantu bakunda ibintu byacitse by'intambara nicyo social media ivuga njye ndeba iwacu ndi mutoya nabyirukiye muri monde mediatique yego ariko wasanga abantu bazaga kumva no kuvumba amakuru ya Iran na Iraq wibuke nuko wera kubivuga ari ibintu biri privé bitaba ari na ngombwa giye unkurikira yitwa Iran yego kubera iyo ntambara Iran niko yitwa ndamusuhuje hari hose najya akurikirana ibiganiro nkora yego bivuye kuri indi zina ariko binahuriye kuri iyo ntambara kuko yabyirutse ari bwishyushye ya Iran na Iraq nicyo kintu cyavugwaga niyo story yavugwaga yego aho twagiraga ibi radio bita national urumva Panasonic abantu bazaga kota amakuru iwacu kugira gute ibintu nk'ibyo ntago botaga amakuru y'ubuhinzi ntibotaga amakuru y'imishinga ntibagira gute mbyite kuvumba kugira ngo byumvikane neza kugeza naho uretse n'uwo muvandimwe witwa gutyo ahubwo amazina usanga y'udusozi asatira ibintu by'intambara ngizo za Matimba
ariko kuki utabiganiriza Hemedi nzaguhuze na Hemedi Hemedi uriya ukuriye abafana ba Kiyovu mucuti wanjye cyane Hemedi ni umuntu nkunda cyane bya hatari none Hemedi yafatana umwanya akantelefona akavuga ati ndakwemera ati gukira gute yego Hemedi agira kamere yo gutanga compliment kandi akayikubwira gutyo yego ntabwo aranenga ariko nakunenga bazabikubwira amaso ku yandi Hemedi twigeze kuganira mbere akora ubusesenguzi nawe n'umufana umuyobozi w'abafana ba Kiyovu ariko agira abazi ibintu byinshi yego amenya ibintu byinshi arajijutse ni intellectuel Hemedi niwe impamvu vugiye yambwiye amateka ya Matimba ukuntu yahinduye izina yego nimvo n'imvano byose usanga kuba ahantu hitwa Matimba y'Inyamirambo bifite isano n'intambara yego iyi liberation y'u Rwanda 994 yego hari ahantu mu Rwanda dukurikiye yitwa za Kandahari iyo misozi yagize ko intambara zo muri Afghanistan cyangwa umuntu kuva baramuza ngo Bin Laden ugasanga ubusore abantu bitwa Bin Laden rwose Osama cyangwa abana bavutse 94 95 96 yego bakitwa kuzamura bakitwa bagisa bakitwa ba Fred bakitwa bande ubona nyine ko abantu bashaka kujyanishanya n'amakuru arimo ubutwari bw'intambara yego ibigwi by'ahantu bijyanye n'intambara intambara ifite rugari ifite nako umwanya mugari mu bantu ku buryo nta n'uwabivuye nta n'ubwo ari critique ndimo gukora yego kandi abantu bagatangaza uko intambara isenya ariko abandi bagacura imigani ivuga ko intambara ushaka amahoro azana intambara yego wareba ukabona ama liberation abantu bizihiza abaranyuze mu rugamba rwo kurwana wareba za Amerika ziti wenda iyo bibuka ibintu ngo igitero cya Normandie yari intambara ikomeye barwanaga na Hitler mbega unuzenguruka isi yose uzasanga ibigwi byinshi nibyo nakubwiraga bitari mu buhinzi yego bitari muri technology ibihugu byigamba intambara n'urugamba byatsinze cyangwa birogirete intambara n'urugamba byatsinzwe intwari zikomeye intwari wabona uretse abantu muri Prix Nobel bagerageje bagatanga za Nobel z'ubuzima Nobel za technology Nobel za climat n'iki byose ariko ubona muri make ibintu by'urugamba byo bihindura abantu ibihangange kandi wibuke neza Le Monde isi tubayemo ntabwo ari mu Rwanda gusa isi tubayemo iciyemo ibice bibiri iriya un monde militaire un monde civil ibyo ngibyo byango byemera niko isi imeze isi igira imiryango ibiri isi igira amoko abiri y'abantu abasirikare n'abasivile ikikubwira ko abantu noneho bari n'abahatari iyo basobanura ibijyanye n'amoko bavuga ngo ubwoko bwo kuba bufite ahantu bubarizwa bwonyine butuye bwonyine urumva burangwa n'ururimi n'umuco sibyo usanga abasivile bagira indimi zabo abasirikare bakagira igisigino cyabo n'ukuntu bavugana siko bimeze ugasanga abasivile bagira inkiko zabo abasirikare bakagira izindi mabuso zabo mabuso zindi irimbi ryabo irimbi ry'abandi n'abasengesha abantu mu ngabo babita abahomoniye ntabwo ari ngombwa ngo buri pastor uze kuza gutera rwaserera mu kiliziya cy'abasirikare bagira aba military homoniye abantu bashinzwe kubasengesha no kugira gute so rero muri izo monde ebyiri zigize isi ntabwo sinzi ukuntu abantu baje kwisanga monde y'abasivile ifana monde y'abasirikare akenshi monde y'abasirikare bari ifana y'abasivile kandi aribo benshi wenda ikintu ngiye mbona kibitera nuko iyo specificité icyo kintu cy'umwihariko umusirikare wese yabanje kuba umusivile donc nta birenze nta cyajya gushaka mu gisivile kuko aturuka mu basivile ariko ntabwo umusivile wese ari umusirikare bivuze ngo hari skills abasirikare bafite muri monde yabo abasivile badafite ariko ntaza abasivile badafite abasirikare badafite na cyane ko abasirikare bakomeza kubana n'abasivile babarongoramo gushyingiranwa nyine nibo bakorera kenshi so abantu rero dufite monde nini cyane muri zo community ebyiri ziri ku isi muri bavuga ngo abantu batavuga ngo ni quantité ngo ntabwo ukoresha quantité mu bantu nombre muri nombre abantu nibo benshi abasivile nibo benshi urumva ko no ku busanzwe muri stade ugiye kure umupira abafana nibo benshi kurusha abakinnyi ariko aba making news n'abakinnyi 22 mu kibuga abantu 100 bakaza kureba abantu 22 bakataha bivuga n'amazina yabo bavuga bati kana kandi Messi ndine kandi abantu bari muri kuri Pelouse bakina nta uzi abari mu 10 bari mu narwana nta n'uzi bimenye ubu abantu batwaye na Manchester
nubwo yatsinzwe ejo cyangwa se ntago mvukize indi qualification ya City na United ariko hatsinzwe United ariko umuntu irondere ntakuzi ariko uramuzi no mu gisirikare rero mu makuru dukora nayo usanga iriya monde kandi nta kintu nakubwira abasirikare bagira ibanga kuko twege impamvu nakugirira amatsiko ushobora kubanza amakuru yawe yose ngere wawe nkisanza kujya kuri Kotagadi ya miryango y'ibigo by'abasirikare wibeshye wakwinjira batakwanditse batagusatse ukuntu abasirikare baho bari ukwabo uko kuntu umuryango wabo community wa mwisi iri ukwayo ituma abantu bashaka no kumenya ibiberamo niyo mpamvu utazazana ibindi rero utazanye ibibunda no kuntu biturika ari nabyo tugiye kuvugaho abantu bakunda amakuru y'imbunda abantu bakunda aho byaturitse aho byacitse urumva noneho basigaye banaherekanya amafoto y'ibintu byo ku rugamba ateye ikibazo ari asinanda yareba urumva ariko ibanga abasirikare bagira ku isi kubera ko abantu batamenye bibera mu gisirikare bituma bashaka gucukumbura ati cyadumana akatubwira buriya umuntu ashobora kuba atuye Kanombe ari mu Busanza akaba mu gisirikare kuko babaho bati kandi yarahakuriye ahiga primaire ariko nta makuru yabafite kandi bafite amakuru ye yose nibyo ngibyo n'ibintu nk'ibyo bakunda amakuru y'intambara n'abasirikare yego masha twikomereze rero nabonye Makenga yasingishije abasirikare bagera ku 7,000 bashoje ikosi bamwe bati ibi ngibi ni igikorwa kigaragaza ko 23 impungenge benshi baba bafite itazigera ibura abasirikare cyose ngo babane bakeya ni igikorwa wabonye gute? Ni igikorwa range nakurikiranye ureba n'imbwirwaruhame zavugiwemo ntabwo zari zikarishye havugiwe amagambo ari soft kurusha igikorwa kivugiye kurusha imbwirwaruhame ziri mu gikorwa ariko zirangabo za Rumangabo General Makenga yasuye we na Colonel Nanga ndetse na high command ya M23 yose kumeze wabonaga aba officier hafi ya bose barimo baba abagisivile n'abagisirikare nuko aherutse no kuzisura uzi discours twagiye tukoraho kenshi yarabaganirije ababwira ko umusirikare agomba kwitwara bakatandukana nabo muri FARDC ariko no mu discours ya nijoro hajemo kandi kantu kuko Nanga yavuze ko FARDC igomba kubiyungaho bakayitunganya atari bo batazigera biyomeka kuri FARDC ahubwo ari izabiyomekaho ni twinshi n'igisi byavuzemo igikorwa zisacire cyo nakivugaho ndahera mu buryo buri technique iriya pass out yabaye abasirikare b'Urumangabo ntabwo ari abakayote bashyashya oya ni abantu bafite specification yuko ari abakomando abakomando cyangwa benshi bamenyereye nk'ama force spéciale special forces ni abantu bafite skills zisumbuye kuko komando ni brevet ubundi ni brevet yo kurwana aho abandi banandiwe urumva wenda iyo abakoyote ariko twari kubivugaho abo binjiye ari bashyashya ariko kuba ufite abakomando 7,000 je t'assure et je répète nta ingabo z'u Burundi zifite special force y'abasirikare 7,000 ni ibihugu bike bigira special forces zingana gutyo bikiyubaka 7,000 iri benshi biri division y'abakomando ntabwo ari ibihugu byinshi bigira attention nicyo kintu nese nkuramo kuko niba babaye qualification komando ubwo ni n'abakomando koko ntacyo nenda kujya kugwana nabyo genda byemera gutyo ndabifata gutyo kuko iyo ashaka kugira abakoyote byari gukunda n'ikindi bavuga ko bari basanzwe ari abasirikare babinjizamo hari ntagara abakurutu nta kindi bagomba kubakora atara kubongera skills komando ariko nanone mu kubivuga gutyo ntacyo nakongeraho nanjye nabiquestioninze bano bantu koko n'abakomando niba tuzi icyo bita brevet komando abakomando bangana batya reka dusipoze gutya rero ngo tugendere ku byatangajwe bibaye byo byaba ari menace ikomeye cyane ku bahanganya na leta ya Kisekedi nako kubahanganya na M23 kuko ubyumve neza nk'ubu special force itegeko rishyira special force mu Burundi ntabwo riramara imyaka 4 ni risohoka narikurikiye hazajya biza kumvuguruza muri commentaire itegeko ry'ingabo rishyiraho force spéciale mu Burundi komando barabasanganywe ariko ntabwo kuko buri mu komando ntabwo muri special force wenda ibyo ni ikintu twakwinjiramo Kigali cyane ariko reka tuvuge ngo komando niyo ntangiriro ni n'umusingi wa special force urumva ngo bakonza kosi komando ibindi ukazabijyamo byihariye kuko ama special force arakintu natazi iyo uri umuganga umenya ibikureba n'ukuntu uzakombayina icyo gikorwa n'abandi special bagenzi bawe iyo uzi uri umuhanga
mu byo guturitsa ibintu bikomeye nk'intambi n'iki byose bagushyira muri special force y'ukuntu mushobora guturitsa ibiraro cyangwa inzugi zikomeye kujya mugiye kumena ahantu. Ama special force byakoresha skills z'ubwenge bunigwa mu mashuri kurusha ibintu bimeze nko kwishora wabona umuntu afite agatuza ngo umuspecial niba ari uguhangana byo bita art martial aba yarize icyo bita anatomy. Ntabwo wazaza kubera agatuza ngahangane na prince ngo mfite igituza ngungira gute we aza anatomy yawe atora uruzi aza anatomy yawe azitando dashire yawe anaherereye azi kuko yabyize azi nubwo ufite imitsi myinshi umutsi ufite akamaro n'uwuhe yagufata cyangwa yanakata ukabura arangiye. So kugira ngo twumve neza special forces zirahenda kuzitoza kuko urazanamo abanyabwenge n'abahanga benshi. Ni naho nahereye nkweshorengane bari n'abakomando bahe bize iki bagize gute uko bagiye bafata bose bakabashyira ku ikosi bahinduramo abakomando bose bigakunda. Cyangwa hapasinga abakomando hapasinga abasirikare 7 barangije kosi ugakuramo ahubwo special y'abantu 1000 kimwe cyakangaye ahura ntega amatwi nakwemera ko abakomando ariko wakuyemo 500 ngo bagire abakomando abandi bo bakaba baragize refresh. Icyo nacyo nagitekerejeho nese abantu bose babaye abakomando gute kandi urabafatiye icyarimwe kuki hatavuyemo itsinda rito kuko abakomando ntago baba benshi kurusha abasirikare basangwe simbyumva nabyo. Ibyo rero nabwo sibindeba ikindeba ni qualification babahaye nanone bafite abantu 12 barimo gutoza ntago bapasinze bose ngira ngo niba bari 12 bagakuramo special force 7,000 ntabyo wabyumva yego nta migeri nenda gutera hako habaye iyo screening ko gutoranya ariko inite commando y'abantu 7,000 division nzima mu nyeshyamba ivuze iki cyo tugiye kureba yego ndabita division kubera iki division hano bazi kare abasirikare 10,000 ariko uribeshya mu nyeshyamba ipereto y'abasirikare 45 46 kuko bakiri nyeshyamba bakiyubaka ishobora kuba 25 section y'abasirikare 12 uko amategeko bivuga ishobora kuba section y'abantu 8 urumva aho abantu 7 bashobora kubera division bitandukanye na leta ivuga iti babe 12 kugira ngo buri muntu wese agombe kuba buri niti yose igomba kuba yujuje ibikikenewe atiraro kwayo abaganga kwa bose ukabariramo n'iki wakusanya bakaba 7 biriya ni division y'ingabo rero ko nanga yavuzemo brigade nye ubwo bundi ni bavuze 4 brigade je nakavuze ko ari division imwe na brigade kuko division ni brigade 3 mu yandi magambo na kubw'inyeshyamba na division irarenze. Reka twihute tujya mu kurasa ku ntego kuko niba kuvuga ibintu scientifique kwanza byanagora we kubyumva bari abasirikare mu buryo butagoranye butarimo n'ihangana rikomeye bafata Kisangani bafata Kindu bafata Karemi uvirisa nkaho batayitekereza nk'intambara kuko hari bafata ikikuramo yego ntabyo bumva barayishyira mu ntego mu madiskuru yabo babivuga nk'ari ikibazo ariko ntago uvira ari target ihambaye nkuko nakubwiye ko intambara muri Kivu zisa nkaho zarangiye yego bari abasirikare bafata Butembo ntawo bitambitse hejuru abasirikare 7,000 n'abasirikare benshi kuko Goma wasanga itaratewe n'abasirikare 7,000 ku ruhande rwa M23 kugira ngo abantu babyumve neza Goma ishobora kuba itararwaniwemo n'abasirikare 7,000 ku ruhande rwa M23 kuko n'abasirikare benshi nawo umbwira ahandi bafata ukuntu habahanga na cyane ko izi nyeshyamba zimaze zishomborana na leta zishombora ku buryo bari abasirikare kubabonera akazi ndani butaka M23 ifite muri zone ya control biragoye cyo kora ntabwo wahakana ko bashobora kuziba ibyuho by'ahantu hagiye hari ibyuho hagaragara ko hari amahagi ku ruhande rwa M23 hari agenda ifata mbega komeza kubutubazo yego ibyo rero abasirikare 7,000 bafatiye imijyi 3 baze kukubwira haruguru baba yari abakomando bari qualified nk'abasekomando 7,000 nta bigihugu nk'u Burundi gifite urumva n'imbaraga z'igisirikare cya M23 kiba cyubaka yego hari ishyanga wasanga ko isi kitabifite nka za Benin za Gabon ntago ngabo zingana kuri zifite iyo qualification z'abazifite tuba tugeranya abantu n'ibihugu yego kandi hari impamvu zabyo nabyo wabaza umuntu akagusobanurira so bafata ahantu hanini baziba ibyuho bya M23 afasha usanga hari amasikare mushe matoya nk'aba FDL bakarasaha ujye byumva za Karehe za Mwenga sometimes batanagiye imbere yego Sandrine bakemura ikibazo kiri
kuri zone M23 yafashe usanga hakiri ibyuho ku madefensi ya ndani apana kwanza igice kimwe cyakora uruzitiro rw'uko defense izengurutse ikindi kikagenda kinoza ahantu haba hava amadefensi hakaba hakomeza kututumba abazarendo bakahisha kubera ko bazi ko M23 yahaciye kera igakomeza by'ukuri ubwo mvuze ngere 3 bakongera imbaraga bari ku muzenguruko w'urugamba bakemura ikibazo ahari manka y'abasirikare indani aho bafashe icya gatatu bafata ahandi hantu hanini cyane imbere bigira imbere muri advance byose birashoboka gusa ubwo wabonye abakomanda benshi b'ingabo buri hari ikintu nahise nkekaje nk'umuntu ufite military skills nahabonye Colonel General Ngaruye ngira ngo niwe mugaba wa iriya command yo muri Rubero nabonyeyo General Mahesho ni nawe watanze ikaze kuri General Makenga cyane kandi nawe mwungirije nabonyeyo umuntu usa n'agakufi bambabarira abantu bakurikiye gakufi baza atakiri mu minembwe mu bakoloneli mu ofisiye nabonye umuntu ufite isura isa nabajije mugisha niba ari we ambwira ko areba hirya gato atamusobanukiwe neza ariko njye nabonye asa nawe kandi nukompara amafoto uraza kumubona bigaragara ko yaba gakufa akiri mu minembwe cyangwa yarazamutse barababadirishije ariko ni umukomanda nawe ufite ibyayoboye kiriya gihe iyo abantu bapasize kuriya urumva uraza bakaguha abasirikare ujyana muri buri brigade yawe niba bafashe mu 7 bakavuga bamwe turabaha nuriya wigoma yarahari wambara ingofero itukura uyobora hariya no kuvuga ngo buri igikorwa cyakurikiye no kuba dispatching bakavuga bati aberekera muri Sidikivu muri brigade Ufrani 600 mucisheni yagerayo nawe akongera akabavanga mu yandi mantuze cyangwa se atabavanga nyine bagahabwa task yihariye yo kurwana cyangwa hariya gusa harimo umutego aho ngaho bamwe bakwita itiku nyamara itiku nabyo rigize inkuru yo gufata ingabo zituruka mu bantu bamwe wajya gukora integration ukazikora ama unity yazo yihariye yonyine utazivanze hano mu Rwanda haba integration ya XFAR yakorewe irubona niga ko abo nibuka unity nibuka ni yo bitaga 67 battalion ariko wasangaga yari ivuye mu ngabo zo kwa Habyarimana ariko ivangwa n'abandi ese M23 ifite ingabo yateguye kuvanga n'abari abantu kugira ngo udakomeza kwiyumva nk'umu XFAR ahubwo ugira ikaze mu bandi basirikare muhuze imigirire n'imirwanire ese no bakurwana bonyine mu by'ukuri ni byiza bari ku ikosi bakumvaga ariko nibagera hanze mu by'intambara badafite burya ikara ryaka ryotsa inzu rigashyushya n'ayandi kwa kundi mu mumbunda urumva rero amayinite ya M23 asanzwe ashobora kuba nk'umumbunda urimo amakara yaka y'ingabo ziri ku rugamba cyangwa bari bakaba amakara yaka yaskiriza bavanye ku rugamba kubashyira bonyine nabari nk'amakara hoze adafite ayacanira no kugumisha M23 yonyine ifite nk'amakara yaka adafite ndeko ya satiri kuyongerera imbaraga mu gihe agenda agabanuka ubwo naha General Makenga gucanga ikarita ariko kubabonamo kubakoramo unity zabo bonyine ntabwo ari byo uranakeka reka ukamenya se hagira ubinjiramo akabashyiramo ideology yawe bo kwa Tshisekedi nawe se ntabwo wabikeka bafashwe bonyine bakora igisirikare kimwe ntubavanze n'abandi bashobora no kwiyumva ko bari marginalized kuko utabavanze n'abandi ntabwo ikosi ihagije gusa urana n'abavanga ndababona bavangwa rero ahubwo inita kongererwa imbaraga wenda nka inita y'abasirikare 1000 bashyizemo abandi 1000 igahita iba big one ku buryo akora igitendo kamili runaka noneho njya gusoza kuri abasirikare biri mu marangamutima yanjye simbizi nabyo urambwira ndabona urabona iyo tureba ikarita ya M23 afashe ubona no Rukivu uhereye kuri Masisi ifite umurambararo uhagije Rucuru ifite umurambararo uhagije kugera za Kanyabayonga ariko Sandri iyo urebye kuri map ujya muri musoma map ukareba ko M23 deployed South Kivu urabona ukuntu Kivu kimeze n'utuntu tugiye twegereye Kivu tutu defense ubwo ni za kare zone kare mubona ni za Minova ese ni za territoire ya Kabare muri Bukavu ni Mwenga gace gatoya na Walungu n'ahantu hegera ikibaya cya Rusizi ntabwo ubona mbega position
nkunda kuvuga ngo ni Southern Command y'ingabo za M23 ziri muri Sud Kivu yego iri flat urumva tandis que position ya M23 mu majyaruguru ifite mbega ikintu kimeze nk'urudarwanya kubaho urumva irabyimbye imbere ariko mu Kivu hepfo igenda ari uturondoro tugenda ku mipaka ariko tutajya imbere mbona kiriya kintu M23 gikemuza zirangabo zikagenda zigatuma abantu ba Walungu abantu ba Mwenga zombi abantu bo muri teritwari ya Kabare muri urumva wegera Shabunda cyangwa se mbega muri make ikaba yajya muri cyakiro twaya tuvuga ngo kuki hagati ya M23 twirwaneho iyo muri Minembwe na M23 ya ruguru ubona harimo ikintu kimeze nka vacuum hagati bari abasirikare bagenda bakaziba icyuho gikomeye kimwe nuko banagenda bagakuramo Uvira ikaba nka toteme yabo bakabatizwa muri Uvira bigaturuka hariya Uvira inafatwa nicyo kibazo tuvuga ngo kigakemuka écoute moi zirangabo zigomba kugira igitendo zikora kandi kizagaragara buri wese kuko nibo kwitiza mu kuzivanga n'abandi basanzwe bari ahantu n'iki ariko igikora cyane giye mvuga muri bitatu navuze no kugaba igitero zigakora akazi gafatika yego mashaka dukomeze kwindi ngingo izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788323266 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars.